Murakoze cyane ndagira ngo suze mugenzi wawe mubwire ngo kaze mu ijambo ry'Imana muri aka kanya gatoya. Yes. Rimwe na rimwe biragora kubwiriza muri concert nk'iyi. Naje gusanga kenshi hari ukuntu abantu bumva ko baba bakeneye kubona amatsinda atandukanye agenda anyura hano baririmba, wagerageza kugira ngo uvuge umwe abantu bose bagutega amatwi bigasa nkaho bigorana, ariko ngira ngo tumaze kubimenyera ntabwo tubatindira kugira ngo n'ibindi byose bigerweho. Ariko hari ikindi nahishuriwe nicaye hariya, naje gusobanukirwa imbaraga z'ababakazi. Ubundi ababakazi naba ngaba haruba wafashe mikoro arimo ayobora nka Nkomezi na bagenzi be hariya, ariko aba bafite za mikoro hano baba bakomeye cyane, sibyo Nkome? Mwumvise igihe bamuhamagaye ngo agaruke abaho batarahagera, mwumvaga ijwi risa na rya rindi yari afite ahangaha, byari bitandukanye. Noneho rero nanjye ngiye kuba kuyobora worship y'ijambo, ariko ndagira ngo namwe mube ababakaze mwese. Bwira mugenzi wawe ngo ese witeguye kuba umubakazi? Sinzi niba nabivuze neza, ngira ngo nuko bano bunganira bashigikira yes. Nigeze kubwira abantu rimwe, buri cicaro cyose kigira interuro yaco. Igihugu nakuriyemo nigiyemo, iyo abantu bazaga gufata ijambo byajyanaga n'icicaro muba murimo, hari siroga cyangwa se ijambo ryatangiraga kugira ngo abantu bose batuze kandi batekane. Muri cyo gihugu bavugaga ngo nyenye mwese mukagira gute, ariko iyo ntizivugwa ntiwayivuga mu rusengero. Mu rusengero bavuga gute? Bavuga ngo haleluya, abandi bose bakagira gute? Bakikiriza. Numvise rero hari abantu batarimo bikiriza, ariko ndagira ngo uyu munsi kini cicaro gitangizwa na haleluya, amen. Noneho namwe rero ndumva nkeneye ko musubiza. Uyu mwanya ni igitangaza gikomeye kubona healing itekereza gukora concert kandi yarangiza ikabishira ku munsi wa Noheli. No kuvuga ngo ni umugoroba wo kwizihiza Noheli. Hari abantu benshi baza bibwira bakaba baha Noheli amazina menshi. Ni umunsi w'amafete, ni umunsi wo gusangira, ni umunsi wo kwambara neza, ni umunsi wo gusohoka, ni umunsi wo kuza nkaha tukabyina. Ariko reka mbabwire, Noheli ntigarukira gusa mu kurya no kunywa no kwambara no gusohoka no kuririmba ngo tubyine. Noheli ifite indi sanse irenze ibyo ngibyo. Muvuge ngo amen. Mwongere cyane amen. Ndagira ngo uyu mwanya mu minota mike Imana idufashe kugira ngo buri wese asingire amenye neza Noheli niki, kandi tuje guhimbaza twese twasingiriye kandi twamenye neza ico Noheli isobanura. Abaheburayo igice ni 10 umurongo ni wa 5. Kandi ndabasaba please abazanye Bible muzugurure, n'abatazizanye mufate telefone zanyu kugira ngo ndizera ko nubwo uzuyikoresha kuri WhatsApp n'ibindi washizemo Bible, ngira ngo muri wese nje gusoma ashobora kuba yafashe iyo mirongo kugira ngo twese twumve neza ibyo tugiye gusobanura mu minota mike. Niba turi kumwe tuvuge ngo amen. Hano mu Baheburayo igice 10 umurongo wa 5 Bibiliya iravuga gutya ngo nico cyatumye ubwo Yesu yazaga mu isi
avuga ati ibitambo n'amaturo ntiwabishatse virigire. Nimusome igikurikira. Nimusome cyane. Ndongera kandi subiremo. Nico cyatumye ubwo Yesu yazaga mu isi avuga ati ibitambo n'amaturo ntiwabishatse virigire. Nimusome igikurikira. Ahubwo wagize gute? Ahubwo waniteguriye umubiri. Bwira mugenzi wawe ngo Imana yateguriye Yesu umubiri. Icya kabiri, muri Timoteyo wa mbere igice cya 3 umurongo wa 16 haravuga gutya ngo naho mwugurure mwese. Umva ijambo ry'Imana uko rivuga. Riravuga ngo sugushidikanya ubwiru bw'Imana cyangwa se ubwiru bw'ubumana burakomeye cyane. Simpaye mbabona kubera aya matara nije yajeho iyo abagarukamo kugira ngo nanje mbare. Bibiliya iravuga ngo sugushidikanya ubwiru bw'ubumana bumeze gute? Musubiremo, bumeze gute? Ubwiru niki? Buriya hari ukuntu ikinyarwanda kigira amagambo nayo rimwe na rimwe akomeye. Hano iyo bivuga ngo sugushidikanya ubwiru ariko iyo usomye mu zindi ndimi mu Gifaransa biravuga ngo le mystère cyangwa se amayobera, ikintu kitasingirwa n'ubwenge. Ni ukuvuga ngo ikintu gishe, ikintu utapfa gusingira cyane. Noneho Bibiliya ikavuga gutya, ngira ngo mwumve ubwo bwiru ubwo aribwo. Bibiliya iravuga ngo sugushidikanya ubwiru bw'ubumana burakomeye cyane. Mystère y'Imana, amayobera y'Imana arakomeye cyane. Niki? Imana kwerekanwa ifite iki? Umubiri. Imana kugira ngo igaragare ifite umubiri. Mutinda aho hantu bivuga ngo Yesu aravuga ngo Mana wanteguriye umubiri. Noneho Paulo yandikira Timoteyo umwana we yageze ahereza amabanga menshi, aramubwira ngo muri Bibiliya no mu byanditswe byose bihari hari ubwiru bukomeye butangaje. Ni ukubona Imana, ubwiru bw'ubumana, Imana yerekanwa ifite umubiri, ikagaragara ko ari umukiranutsi mu mwuka, ikabonwa n'abamarayika, ikamamazwa mu banyamahanga, ikizerwa mu isi, ikazamurwa, igahabwa ubwiza n'ikuzo. Bwira mugenzi wawe ngo ubwiru bw'Imana ni igitangaza. Kandi ubwo bwiru si ikindi, ni rya jambo rivuga ngo Imana kuboneka yambaye iki? Umubiri. Ndagira ngo mbabwire uyu mwanya, ndasaba abasore 5 baze hano nabaye mwarimu igihe kirekire kugira ngo mwumve icyo ngiye kwita urugendo rutugeza kuri Noheri, kandi rwerekana impamvu Yesu ari we wenyine agakiza kabonerwamo. Mureke mbabwire, mu njiri cyangwa se mu butumwa ikintu gikomeye kibaho, gikomeye kinini wabwiriza abantu bose kikabayobera, ni ukubabwira ngo Yesu ni Imana. Kandi cya kabiri ni naryo jambo rivuga ngo ukuyemo Yesu ukamwita Imana tuvuga umubiri ntagakiza kaboneka. Biragoye kubyumva, ariko nanone utanazumvise ibyo ntagakiza wabona. Sema haleluya. Ndagira ngo sabe abantu abajene 5 muze hano kugira ngo mwumve neza Noheri. Urugendo Noheri niki? Noheri yavuye he? Kugira ngo nimbuza unizihiza
uzubanza usobanukirwe ngo mpimbaza Imana kubera iki. Mujye ku murongo hano abantu batanu. Aba bakaze mwese muvuge ngo amen. Mwese cyane amen. Aha rero niho usobanukirwa neza impamvu agakiza kacu gakomeye cyane gaturuka kure. Ni nayo mpamvu umenya neza ko tiwakizwa n'idini habe namba. Wakijijwe gusa n'umubiri wa Yesu, kubera ko Yesu yambaye iki umubiri. Iyo atambara umubiri nta kintu na kimwe cyari gushoboka. Mwese nimba twajanye tuvuge ngo amen. Ragira rero nkurikire wenda ndagenda nkwita izina, nawe nkwita irindi, nawe nkwita irindi. Uyu mwanya Noheri tubona uyu munsi twizihiza yaturutse kure kandi va kure. Icyambere, inkomoko yayo ya mbere ya Noheri ikomoka muri kamere y'Imana. Nimuvuge mwese ngo kamere y'Imana. Musubiremo mwese ngo kamere y'Imana. Nakubwire ko iyo kamere y'Imana tizihinduka habe namba. Uko Imana yatangiye ni kwizahora iteka ryose. Aha ngaha Bibiliya ikatwereka kamere y'Imana. Kamere y'Imana ifite byinshi, ariko uyu munsi ndavuga kimwe. Kamere y'Imana irangwa no kwera. Iyo usomye muri Yesaya igice ni cya 6 umurongo wa 3, Bibiliya iravuga ngo umwe avuga ijwi rirenga abwira mugenzi we asingiza ati Uwiteka Nyiringabo ameze ate? Arera, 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 isi yose yuzuye icubahiro cye. Aha niho hakomoka Noheri. Uwiteka Imana Data wa twese arera. Turi kumwe? Muvuge ngo amen. Cyane amen. Arera. Intambwe ya kabiri, Uwiteka arera. Wabifashe? Intambwe ya kabiri, kubera ko Imana yera. Imana igomba kurinda kwera kwayo n'ubusugi bwayo bwo kwera kugira ngo hatagira ikintu cyayanduza. Hajya ku itegeko ryitwa kurinda kwera kw'Imana. Itegeko ryitwa kurinda kwera kw'Imana. Wasoma mu Baroma 6:23. Ngira ngo mwumve ububi bw'icyaha ntibukomoka mu cyaha gusa, bukomoka muri kamere y'Imana. Gukomera kw'icyaha ntabwo kuva gusa mu cyaha nyakizina, biva muri kamere uko Imana iteye. Wasoma mu Baroma 6, Bibiliya ikavuga ngo kuko ibihembo by'ibyaha hari iki? Ari urupfu. Ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu. Imana ko yera, iyo uje ushaka kuyegera udafite kwera kwayo, ntabwo izivuga ngo nimwigizeyo, izivuga ngo nimukubitire ku mutwe mwice. Sema haleluya. Tushobora kwegera Imana. Ndashaka ngo mbereke iki kintu. Umunsi Adamu acumura na Eve, Imana yarazaga ikamusanga mu mafu ya munsi, buri munsi ikamuganiriza ikamubwira ngo uraho Adamu na Eve urakomeye. Nuko yari afite kwera kw'Imana. Baraganira ngo acumure buke acumuye. Imana iramwirukana imuvana muri Edeni. Aha hantu hose yagotesha abakerubi bafite inkota yakumuriro. Ntabwo bari bafite inkoni, bari bafite inkota. Ufite inkota bagamije iki? Kwica. Kugira ngo umunsi azagaruka ashaka kwegera harya babonaraga n'Imana. Nta kindi, nta negotiation umukerubi agomba kumuhinguranya. Aha rero itegeko ry'Imana riravuga ngo umwanda wa mbere Imana yanga ni ikintu cyitwa icyaha. Imana yikubonyeho icyaha, ikabona icyaha ku mwana w'umuntu, ku kintu cyari cyo cyose, kubwiza ukuri nta kindi kigomba kuba kiri ku mutwe wawe, ni ugupfa. Kugira ngo numve ko twajyanye muvuge ngo amen. Ko muri urwo rugendo kwera kw'Imana kubyaye itegeko ridakuka, ikintu cyose kidafite kwera kigomba gupfa. Gatatu, noneho rero Imana igiye kwitegereza kubera ko yakundaga umuntu.
rya tegeko ribyara ikintu cyitwa igitambo. Buri igitambo cyakomotse mu kwera kw'Imana kwazanye itegeko ryo gupfa. Itegeko ryo gupfa bizana igitambo. Noneho Imana yamara kubona ko esaba abantu nzagerageza guhura nabo gute, igirana alliance n'ubwoko bwa Israel. Irababwira ngo kugira ngo tuzabane namwe uko mucumuye ntimupfe, ibashiriraho icyo twita umutamzi n'igitambo. Ikamubwira ngo noneho nuzazurangiza gukora icyaha, njyewe kugira ngo mbabarire ntuze nuko mbona ko icyakoze icyaha cyapfuye. Umuntu akirukanka yamara gukora icyaha rero akazana intama yiwe, akazana inka, utazifite akirukanka kumusoza, akirukanka n'inyoni kugeza igihe ayifashe. Agomba kwifata ari nzima, yayizana mbere yuko ijya gupfa ikajya imbere, akamubwira ngo shiraho ikiganza cyawe, agatransfera ibyaha mu gahanga k'inyamaswa. Kwa kundi bageza barambikaho nukumubwira ngo wikoreye ibyaha byanje, ibyo nakoze byose nari uwo gupfa, ugiye mu cyimbo cyanje bagutema umutwe, amarasave mbeho kuko wapfuye mu mwanya wanje. Substitute. Igitambo kibaho. Udafite inka ntagira intama, akirwa yirukankana inyoni. Tekereza umusaza ufite imyaka nka 70 utakigira itungo, kumubwira ngo niyirwe yirukanka ku musozi kugeza igihe asafatira inyoni nzima. Ntibari baragowe gusa, ahubwo bari barabonye amakuba akomeye, akagenda kirukanka kugeza igihe ayifata. Ibitambo rero kibayeho. Niba twajyanye muvuge ngo haleluya, mwongere cyane haleluya. Reka mbereke ukuntu Imana yemeye igitambo. Wasoma impamvu y'igitambo mu Baheburayo igice cya 9 umurongo wa 22. Bibiri ikavuga ngo kuko ukurikije amategeko iri ngiri, ukurikije itegeko Imana yashizeho, mwumve neza, ibintu hafi yose byezwa n'amaraso, kandi amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa ibyaha. Imana rero yagombaga kubona ko amaraso avuye. Impamvu Bibiri iravuga ngo ubugingo bw'umuntu buri mu maraso. Kugira ngo Imana ibone ko ubugingo bwasesekaye bwamenetse bwavuyeho ikintu cyapfuye, yagombaga kubona ko amaraso atemba. Noneho aya maraso kuko ryari itegeko yabyaye igitambo, aya maraso y'ihene, y'intama, y'inka, y'inyoni, Bibiri zitubwira ngo ntabwo yakuragaho ibyaha, ariko gusa yagiraga gute, yaratwikiraga. Noneho Imana iravuga ko se nzahora muri za gymnastique z'igihe cyose zo gutwikira, zo guhora umwaka bagaruka, bizageze ryari? Imana rero itekereza intambwe ya 4 yo kuvuga ngo ese nzakura amaraso hehe mazima? Nihe nzavana amaraso ashobora kuba yarangiza ibyaha burundu? Sifa kwa Mungu. Mwumvise uru rugendo, ndagira ngo muza muririmba Noheli subiremo kugira ngo ndangize. Imana yera tiyihanganira ikintu cyose cy'icyaha. Itegeko rigomba kuvuga ngo uwacumuye wagize icyaha wese agomba gupfa. Icya 3, kugira ngo umuntu akomeze abeho nubwo yakoze icyaha, agomba kugira umutsimbura. Umutsimbura yagombaga kuba ari inka, ari intama, cyangwa se inyoni yafashe nzima, akarambikaho ikiganza, agatransfera ibyaha bye, ryatungo rigapfa mu mwanya we. Ariko nanone aya maraso Imana yamara kuyabona, ntabwo ibyaha byageza bibabarirwa, byageza bitwikirwa. Imana rero iricara wese, nzakura amaraso hehe kugira ngo ahanagure ibyaha burundu? Mbabwira iki kintu, nta mwana w'umuntu wari uyafite, kuko amaraso yawe yari yanduye, yakomokaga kwa Adamu na Eva. Mwisi yose irashaka. Niyo mpamvu muri amuza mubona usomye mu Byahishuriwe Yohana igice cya 5 ngo marayika ukomeye w'Imana yicaye ku ntebe yera, ngo afata igitabo gifite ibimenyetso 7, ngo arabaza ngo ese ninde wafata iki gitabo akakibumbura akamenagura ibimenyetso kirimo mu ijuru, mwisi no munsi y'isi, ngo habura n'umuntu n'umwe. Imana yari mwishakisha icyatuma ikizisi, ariko ikayikirisha iki?
ikayikirisha umwana w'umuntu wacumuye agakora ibyaha, hakaboneka amaraso ababarira burundu, Imana ikakira umwana w'umuntu burundu, ntabwo ibyaha bihora bitwikirwa bikavanwaho. Haleluya! Ayo maraso imaze kuyashaka hose yayabuze, haboneka umwana w'intama w'Imana. Yesu aravuga ngo njyewe amuredi, keneye kujyayo, ndashaka kubabaza kugira rero nubwo Yesu yavuze ngo ngomba kuza, sawa, nuzuri Imana se uzakura amaraso? Imana se izapfa? Imana se izamena amaraso ave? Kuko Imana yagombaga kubona amaraso. Hari uwanditse aravuga ngo Imana igiye kurema isi n'ijuru n'ibiriho byose byarayoroheye. Muzibuke mu Itangiriro igice cya mbere, Imana yaravugaga gusa, yavuga byose bikabaho. Ariko mu kuja gucungura, Imana yatekereje za formule zose. Ikintu gitangaje, miracle gihebuje. Uyu munsi niho twaganire kuri Noheli, ngo marayika araza abwira Mariya ngo witegure, ngo kuko ngo Imana yaguhisemo kuzabyara umuntu umwitende Yesu, ngo kandi we niwe uzakiza abantu ibyaha byabo. Arabaza ati se ko ndafite umugabo nobyara gute? Si nobyara parce que ndi umwari, simfite umugabo. Mureke mbabaza, kuko imwe mutaza musoma ngo mutekereze. Ubundi hari formule Imana yashizeho, nigeze kubitekerezaho ndimo bisoma. Ntabwo Imana izirema kenshi, yaremye Adamu na Eva, itanga iraprononsa, iravuga ngo mugende mwimultiplier, mubyare kuzageza igihe muzakwirisa. Ni nako Imana izigira. Habe n'imbuto Imana, la semence, imbuto yose Imana izishiramwo ikintu cyo kwimultiplier. Rero umwana w'umuntu Imana yamuhaye kwimultiplier no kubyara no kunguka bishingiye muri fecondation. Ni ukuvuga ngo hari imbuto y'umugabo n'umugore bihura bikabyara umubiri, umuntu akabaho. Nanone nimbizanye umuntu uwacumuye hakaboneka umubiri, cyari ikibazo gikomeye. Noneho Imana ibwira Mariya w'umwari, iramubwira ngo none bizagenda gute? Ati umwuka wera azakuzaho, namara kuzaho uzatwita. Gutwita no kuvuga gute? Uzabyara umwana ufite umubiri uturutse from heaven. Mbabwira iki kintu, umubiri wa Yesu tugeze ku ntambwe ya hano. Mariya araza, Imana ire mu mubiri ahandi hantu iwemera mu ijuru, irawuzana winjira muri Mariya mu buryo bw'ibitangaza, iwuplasa mu nda. Yesu aramanuka, Imana yinjira mu mubiri Imana yashize mu nda yande ya Mariya. Ngiyo Noheli. Muvuga ngo haleluya, mwongere cyane haleluya. Noheli ni umubiri Imana yaremye, wari warategerejwe igihe kirekire ntiwaboneka. Umunsi wa Noheli Imana ibona umubiri muzima udafite agasembwa kanduye, umubiri uzagomba kuva amaraso yo kwiza ibyaha byose. Iwushira muri inde, irawumanura iwushira muri Mariya. Imaze kugera muri Mariya, Yesu aramanuka wicaramo, agira amezi 9 ngo aje kubyara, abyara umwana ufite umubiri w'umwihariko udasa n'undi mubiri wose kwisi numwe. Niwo munsi Yesu yavutse afite umubiri ugomba kuzatanga amaraso ababarira ibyaha byose. Bwira mugenzi wawe ngo ngiyo Noheli. Ko mutavuga, mubwira ngo ngiyo Noheli. Hongera cyane, ngiyo Noheli. Noneho rero mu mezi 9 ari mu nda, ndagira ngo mwumve neza, sinshaka gusoma mu Baheburayo. Bibiliya iravuga ngo, Yesu aravuga ngo nicyo cyatumye ninjira hera cyane. Ntabwo nigeze ninjizwa hera n'amaraso y'ihene n'amaraso y'amafizi, ngo ninjizwa hera cyane n'amaraso y'umubiri wanje, wa mubiri wamanutse umunsi wa Noheli. Milele na milele Yesu ahimidiwe. Wa mubiri wamanutse ngo ninjiza amaraso yanje, ngo ashitsa yaminjagira imbere y'intebe y'Imana. Imana ngo yitegereze, iramubwira ngo atandukanye n'andi maraso naringize igihe kirekire, ngo asohokemo, asohokanamo gucungurwa kwiteka. Mbabwira iki kintu, iyo Noheli tabaho ngo umubiri uboneke, nta gucungurwa na kumwe twari kugira. Twacunguwe kubera iki? Kubera ko umubiri Imana yawuremye iwushira mu nda ya Mariya. Dore rero mbereke, muvuge ngo haleluya.
mwongere cyane haleluya, mwongere cyane haleluya. Nta kubabarirwa kwabaho amaraso atamenetse. Mbereke rero, agakiza si idini, agakiza ni ukumeneka kw'amaraso. Ngaruke muri ubu buryo. Icya kabiri, agakiza nico gituma Paulo yanditse aravuga ngo mu isi no mu ijuru nta rindi zina twakirizwamo nkeretse iki rya Yesu. Impamvu nuko Yesu wenyine niwe watanze amaraso yemewe n'Imana. Noneho rero Yesu amaze gutanga amaraso yemewe n'Imana, ngewe kugira ngo nkizwe Imana inemere, hari umuntu watanze amaraso ikiguzi gikwiri. Dore agakiza naka ntabwo ari ukuvuga ngo sinakoze ibyaha, sinibye, sinishe, si ukugira gute. Nukwemera amaraso Imana yemeye, ukaza ukayaja munsi akagutwikira. Yagutwikira, Imana yakwitegereza ikakubonaho gukiranuka kutarigeze ukora iki icyaha. Agakiza nuko Imana ikubonaho amaraso yande ya Yesu. Baza mugenzi wawe ngo ese ayo maraso yoba ari hejuru yawe? Muvuga ngo haleluya. Ngiye kuririmba indirimbo ivuga gutya ngo Uwiteka mucamanza Anita mwaririmbye mwese ngwino hano baririmba Uwiteka mucamanza ambonye ntaciru rubanza rubi anyitukira. Banza urekeraho. Bibiliya yavuze ngo Uwiteka mucamanza ambonyeho amaraso. Yigeze avuga ngo atambonyeho icyaha? Ibyaha birahari, wakoze ibyaha, icyo cyo kibazo, kuko umwana w'umuntu wese yakoze ibyaha. Ariko reka dore kiza gihindura ibintu. Nyuma yo gukora ibyaha, iyo akubonyeho amaraso ya Yesu, yavuye muri wa mubiri wabonetse kuri Noheli, umubiri watanze amaraso arutuwa amafizi n'inyoni zose n'ibibaho zose, iyo akubonyeho ayo maraso akwitiki. Erega tuzaja mu ijuru gusa suko tutaba twarakoze ibyaha, nuko twemeye ko amaraso yavuye mu kuri Noheli gusa. Iza ndeba abantu bapfa amadini ngo uyu yavuye muri iri dini, uyu yagize gute. Idini ni rimwe gusa rizajana abantu mu ijuru, ni idini ryitwa gutikirirwa n'amaraso ya Yesu yavuye mu mubiri wabonetse rimwe gusa. Ni bande bishimiye ayo maraso yabonetse mu mubiri wo kuri Noheli? Oh, haleluya! Milele na milele Yesu ahimidiwe. Alaba! Ndashaka kugira ngo numve abantu bishimiye amaraso yavuye mu mubiri wabonetse kuri Noheli. Ndagira ngo mbabwire iki kintu. Mukozi wetu ahimidiwe. Muvuga mwese ngo haleluya. Bwira mugenzi wawe ngo ayo maraso yangezeho, ayo maraso andiho, niyo mpamvu nzaja mu ijoro. Amaraso yavuye mu mubiri wabonetse kuri Noheli. Asifiwe milele na milele. Iyo tuhaye turirimba twizihiza Noheli, tuba tuhaye twizihiza umubiri wabonetse. Après imyaka n'imyaka Imana yararambiwe, kuri Noheli igihe kigere umubiri uraboneka, ngo uboneke igisubizo kiba kirabonetse. Ngiyo Noheli. Bwira mugenzi wangu se wasobanukiwe Noheli. Mubwire cyane ngo se wamenye Noheli. Noheli ni umubiri wabonetse watanze amaraso ababarira ibyaha byose byo kwisi. Mureke mbereke. Sozereza. Muvuge ngo haleluya. Mwongere cyane haleluya. Cyane haleluya. Tuzaja mu ijuru kubera ko kiranuka. Uzaja mu ijuru kubera ko amaraso yo kuri Noheli yakugezeho. Wa munsi byabisambo bibiri, kimwe cyari ibumoso ikindi cyari iburyo. Ngo iki ngiki gituka Yesu ati dore umugabo wari warigize ishano,
none se kupfuye kwifana wadukijije ubwo wari umugabo. Uyu nguyu warahindukira aramubwira ngo mwami uzanibuke igihe uzagaruka hehe mu bwambi bwawe. Yesu aramubwira ngo ubwo niyambaje aya maraso yamenetse, mbabwire amaraso atarameneka nta gakiza kari gahari na rimwe. N'aba bandi buriya abigishwa 12 bagendanye na Yesu, bagenda ya myaka 3 abatreninga, bari batarakira gakiza kubera ko Yesu yaratarapfa, amaraso yaratarameneka, ibintu byabaye byuzuye neza. Yesu amaze gucikana, amaraso yose amaze kumeneka, ngo aragize kumeneka, agakiza kaba karadukwiriye. Uyu mugabo aramubwira, Yesu aramubwira ngo guhera none ngo turabana nawe hehe muri paradizo. Yinjiye muri paradizo ntiyari brigand, yari umwicanyi, umwibzi ukomeye. Yakiriye amaraso, niwe wa mbere wakiriye amaraso, wabaye umuganura, wakiriye amaraso yavuye mu rubavu rwa Yesu mu mubiri wabonetse kuri Noheli. Kandi niwe wa mbere Yesu yinjiranye muri paradizo. N'abandi bera bose twebwe tuzagenda dukurikira. Noheli none ni iki? Noheli ni umubiri wabonetse amaze utanga amaraso, ibyaha byacu byose birababarirwa. Ngiki cyo tugomba kwizihiza. Imana ibagirire neza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. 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 Ngiye kubaza mwese abari hano, muzamukunda kuza muri za konseri n'amafyeri menshi mukaza, ibyo sibyo bigize cyane. Ndashaka kukubaza, uzubona neza ko amaraso ya Yesu yageze ku buzima bwawe? Abajene bari hano, amaraso ya Yesu kabisa uzubona ko atwikiriye ubuzima bwawe? Tuzaja mu ijuru kubera ko Imana itubonyeho amaraso. Reka mbabwire, Bibiliya iravuga ngo twanesheje Satani iki? Twamunesheje iziki? Ngahe nimuvuge ijambo ryo kwatura kwacu, ariko tumunesheje amaraso. Ahora dushinja, ariko ndashaka kukubaza, kugira ngo ibyaha byawe Satani ntazongere kugushinja imbere y'Imana, nuko Imana ikubonaho amaraso. Ninde muri mwebwe ukeneye kwakira Yesu? Apana ibyama amategeko y'idini n'ibindi. Uvuge ngo ayo maraso naje ndayakeneye ubuzima bwawe bwose. Nzambwira abantu, reka nkubwire, nuzaza uja kuryama uza witwikiriza amaraso ya Yesu. Niwinjira mu modoka uzi kutonagaruka witwikiriza amaraso ya Yesu. Hari n'abantu bazavuga ngo yapfuye atavuze simbizi nibagiye mu ijuru. Uravuga, hari ububwira, urahamagara amaraso ya Yesu gusa akabari yagerera gute atungana. Umuntu ukeneye kwakira Yesu mu buzima, ngo amaraso ya Yesu atembe kuri we, kugira ngo ibyo yakoze byose bihanagurwe. Amaraso yavuye mu mubiri wa Noheli. Hari ukeneye kwakira Yesu muri mwebwe hano? Azamura ukuboko. Sinobwiriza hejuru y'amaraso ya Yesu ngo nindangiza manuke hangaha nta muntu na rimwe wavuze ngo yakiriye Yesu. Hari uhani muri mwebwe? Yes, nimba hari wazamuye ukuboko nahaguruke mubone. Ntabwo ugomba kuza hano. Imana iguha umugisha. Turebe uwa kabiri. Agakiza na amaraso ya Yesu ku buzima bwawe. Uyahamagare gusa. Amaraso yabonetse mu mubiri wabonetse kuri Noheli. Ninda wundi ukeneye kwakira Yesu? Ndasaba abapastori mwegere bari abantu, nimba hari abahagurutse mubakirize Yesu, kugira ngo nabo binjire mu murage w'abantu bababarirwa atari kubera imirimo myiza, kubera gusa ko amaraso ya Yesu yabagezeho. Yes. Mumwegere s'il vous plaît. Sinzi abandi bahagurutse hirya no hino. Nindangiza nshima Imana gusa. Pastor Birege ihute hariya. N'abandi hirya no hino ndashaka ko mubegera. Nimuzamura amaboko rero tubasengere twese. Mana yo mu ijuru wakoze, kubera ko ari we waduhaye amaraso yaturutse mu mubiri wabonetse kuri Noheli. Amaraso yari yarabuze igihe kinini. Haleluya. Ko ndimo numva shaka ko hage mushima Imana. Hari umuntu wumvise ko yabonye icyagaciro cyari cyarabuze? Yes. Wahaguruka gashima Imana gusa. Wahaguruka abwira Imana ngo Mana ndashima ko naje ayo maraso yaturutse mu mubiri wo kuri Noheli yangezeho. Mana ndagushimiye kandi ndagushimiye Mana. Ndagushimiye. Icubahiro nishimwe bibe byawe none n'iteka ryose ku bwa Yesu Kristo. Amen.